kuko twebwe ntaho kuba dufite abana bacu bari kwangara aho kugira ngo tujye turara mu gihuru kandi dufite aho kuba turaguma mu matongo yacu igihe bazabishakira n'abagabo bacu bazabagarura baze badusanga aho badusize ahana harazwe n'ababyeyi nta handi fite nerekeza umwana wanjye ntari kwiga dore abandi bari kwiga njyewe ntago mva kwizima bashakisha n'umwana wanjye azamenye ko nibura napfuye nzira umutungo se yaruhiye ntago mva kwizima bashakisha bagira baduha ibyacu bangije nibakangishe ngo nuko bajyanye abagabo nibashake natwe baze badupakire ntago tuzibukira ubutaka bwacu turabugwamo bumwe amaraso yacu isasaba n'iminota 45 bishyira saa 8 z'amanywa kuri uyu wa gatanu ndi mu murenge wa Remera mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali aha akaba ari mu gace kazwi nka Kangondo ya kabiri cyangwa se ahamenyekanye ku izina rya bannyahe bamwe mu baturage amarira ni yose ngo nyuma yuko bagiye ku biro by'akarere ka Gasabo bijejwe ko baza kuganirizwa n'umuyobozi w'umujyi wa Kigali ndetse na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ngariko bakaza gufungirwa mu biro by'akarere ntibaburane n'aba bayobozi mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu ngo mu gihe bari bijejwe ko bajya guhabwa amafaranga y'ubukode nyuma y'igihe kingana n'amezi 9 ngo badahabwa ubukode bemerewe n'ubuyobozi mbere yuko basenyerwa imitungo yabo yari iri muri aya matongo mpagazemo ngo batungwe n'uko bageze ku biro by'umurenge wa Remera umunyamabanga nshingwa bikorwa kaberurira ko ntaha bazi icyatumye baza gushinga amahema muri aya matongo bahozemo baduhaye amagena gaciro turayafite noneho batwemerera yuko bazaduha ubukode bageze ubukode babuvanaho ubukode ntibatuduhaye ubu dufite amezi n'ukwezi kwa 9 batatwishyurira twebwe batwirukanye mu mazu ibintu byanjye gye barabifatiriye nabandi benshi bagiye bafatira ibintu bagafatira amatora bagafatira intebe bagafatira utwo mu nzu kubera kutubwira ngo ni mugende turabashakira ubukode ubukode ntabwo baduhaye noneho rero turavuga tuti ahubwira ngo tugumye kurara hanze tugenda turamihuru reka twebwe tugende turare mu matongo yacu baraza basenya sitingi ariko akababaro kacu dufite ikibazo dufite nuko twebwe baduha utwacu bakaduha amafaranga yacu batubariye nubwo ari makeya ariko tukabakayaduha ubundi batubariye nabi batubarira amafaranga make ariko nayo iyo bayaduha bakavuga bati aya mafaranga make tubabariye turayabahaye twamaze kumenya yuko aha hantu bagiye kuhubaka amazu y'amataje kandi twe batubwiraga ko ari mu gishanga ngo turi mu gishanga ariko bagiye kubaka amataje dufite n'igishushanyo mbonera none murabona n'ubu tugiye gusubira mu matongo kwicaremo turaremo imvura tunyagire nitugira n'ikibazo nkamwe abanyamakuru mubimenye mumenye ko icyo kibazo tugifite tugiye kuraramo nta handi hantu dufiteho kurara ibyacu byaratuyobeye amezi 9 uba mu nzu y'umuntu ntabwo yakwemerera nta nubwo bishoboka nta n'umunyarwanda n'umwe wakwemerera yuko umara amezi 9 mu nzu ubwo bakubise abagabo babashyize amapingu ntituzi aho babajyanye ariko natwe tugiye mu matongo yacu mubimenye icyo kintu mukimenye hafunzwe nk'abagabo bangahe urani nka ni batanu bajyanye twabagore banze ko batujyana bakajya banga ko batujyana umugore umwe bamujyanye ubwo rero rwose ni mutubabarire mwumve ikibazo cyacu nawe ujyane imbere nawe utubwire kanze nanjye shatawari ikibazo twahuye nacyo ikibazo twahuye nacyo baratubariye batwizeza yuko bazaba batwishyura paka batujyanyeho kuba none amezi abaye 8 ntaho kuba dufite ikintu cyatubabaje uno munsi baratubwiye ngo kuwa gatanu tuzaze baduha amafaranga yo gukodesha uno munsi tugezeho gitifayita atinyuka aravuga ati nta gahunda dufitanye ni mutahe twaje kumvise radio twumva yuko meya ari kuvuga yuko nta dena dufitiye amafaranga yose yaduhaye agira ati nta nyarutarama Kangondo ya kabiri nta n'umwe dufitanye ikibazo bose twabahaye turabakodeshereza ubwo rero kuko ntaho dufite kuba tumaze iminsi turaringanya twari twaratinye gushyiramo shitingi uno munsi bavuze ati twebwe dusubiye mu matongo yacu twiberemo ariko naho bajyanye nabo ari abagabo n'ubu ntibituza kugumamo kuko twebwe ntaho kuba dufite abana bacu bari kwangara aho kugira ngo tujye turara mu gihuru kandi dufite aho kuba turaguma mu matongo yacu igihe bazabishakira n'abagabo bacu bazabagarura baze badusanga aho badusize kuko ntabwo twataha n'ubundi umushinga twagambiriye kuko bataduhaye aho kuba turasubira aho twari turi badukubitiye umubyeyi baramuhimbira ngo arabatutse nta kintu ababwiye bamupfura imisatsi baramukubita umupolisi umwe akajya avuga ngo ni mu munsi urusasu mu maguru bamutera imigeri baramukubita bamupfura imisatsi ubwo ngubwo ni ihohoterwa ryagize kuko yaburanaga ibye n'agahinda ko kuba umwana we arara hanze
ibyo byose ni ibibazo twagiye duhura nabyo abana bacu naba polisi badukubise na gitifu umurenge gitifu umurenge aragira ati nta mafaranga ati nimumve imbere nta gahunda dufitanye twagiye bakatubwira tejo muzaze twagiye bakatubwira tejo muzaze bahora baduterana mu ibyo ngibyo nta hantu dufite ho kuba turara hanze twaracumbitse byaratunaniye amazi y'abandi badusohoye ni byacu barabifatiriye kubera leta yatubereye nabi yatubereye umubyeyi mubi Icyifuzo cyanyu ku itangazamakuru ni iki? Icyifuzo cyacu nuko baduha amafaranga baduha amafaranga naho bari make batubariye tukagenda tukajya no mu bindi byaro tukajya kubayo aho kuba ni heshi umuntu yagenda naho ari makenya banagenda ugakodesha inzu uvuga ati mfite na makenya mfite yo gutangiza ubuzima ugacuruza niba bacuruza n'amakara cyangwa n'ibindi ariko wabaho ubuzima bwakomera ariko utica uvuga ati ndi kurara hanze banabeshya ngo baratwishyurira buri gihe gitifu bamubaza akavuga na meya bamubaza akavuga ngo amafaranga twebwe arayaduha nta natanu tubona ntabwo ubutegetsi burabifata nko kwigaragambya iyo bagufataga nko kwigaragambya nabo bakumva ikibazo cyacu ko bumva impunzi ntibumva abanyarwanda bagashaka ko impunzi bazi kuko zibaho umusaruro bakazishyira imbere twega tukarara hanze bakabyihangarira nibumva yuko twigaragambije banakemura ikibazo cyacu kuko twe turababaye ntabwo twa igihe cyari gishaka ko tutari twarabikoze ariko tubikora kuko tubabaye tudafite aho kuba murakoze kandi yivugira nanjye murakoze natwe njye mfite agahinda Jye mfite agahinda basenye mu kwezi kwa 12 bakimara kusenyera ubwo bambwira ko bazajya bampa amafaranga w'ubukode none amafaranga barayanyimye amezi abaye 9 amezi abaye 9 n'amafaranga w'ubukode bampa barayahagaritse kuri uyu munsi ngo bibagendekeye bite kuri uyu munsi nyine twabuze byatuyobeye aho tujya mu matongo yacu n'ubundi ubwo bahita baza badusangamo badukuramo badukubita abagabo barimo babambika amapingu kandi mu by'ukuri ntagare wabubatse ayo mashitingi abenshi ni n'abamama ariko banze kugira umumama n'umwe bashyiramo bajyana abagabo ntabwo tuzi impamvu babajyanye rero bajyanywe nande bajyanywe bate ni polisi bajyanye na gitifu umurenge kandi ubwanjye iyo shitingi nayubatse ariko banze kunjyana babwiye ati munjyane baranga ese kuza kubaka amashitingi ntabwo ubutegetsi burimo kubifata nko kwigaragambya mu gihe bamwe bavuga ati barabakodeshereza ubukode ntabwo mubona koko ubukode ntabwo tubona amezi abaye 9 nta bukode tubona kuzamo hariya ni agahinda tuba dufite icyifuzo cyanyu ni iki icyifuzo cyacu baratubariye nibaduha amafaranga yacu batubariye nubwo adashimishije ariko bapfe kuyaduha ntashimishije nabwo imyaka itatu niyo yarangiye kandi imyaka itatu irashize ubundi iyo babaza imyaka itatu igashira riba ryapfuye basubiramo ryateye agaciro ntabwo twemera bazasubiremo atubarize papa we witu vangira ko mbanzanira ndi banza ubwiru nase ko jyewe ikibazo mfite twarabariwe tumaze kubarirwa nyuma yo kubarirwa baraza baradusenyera badusenye batubwira ko amazu batwemerera tugomba kuba dukodesherezwa amazu yamara kuzura amazu yakuzura bakazaduha amazu ubwo badukodeshereje amezi agera muri 4 kuva badukodeshereza amezi abaye 9 nta mafaranga baduha noneho ejo bundi banadushwishwije batubwira ngo nta mafaranga ngo nta mazu tuzabona ngo turi mu gishanga kandi icyo gishanga bakivuze ari uko bamaze kutubarira amajya n'agaciro turayafite n'igishushanyo mbonera cy'umujyi wa kigali cyasose kigaragaza ko twebwe turi mu makadasitere turi mu myubakire nta gishanga gihari none ejo bundi gitifu aratubwira ati kuwa gatanu muzaza ku murenge tubahe amafaranga yo gukodesha twahageze gitifu aratubwira ngo nta gahunda afitanye natwe kubera ko ubuzima bwari bwaducanze baradusohoye ntabwo dufite aho kuba tukunze tujya hari mu matongo tujya guteramo ingange ubwo baje n'abapolisi n'inkoni
badukomadukubita abagabo bafunze abagore turakubitwa cyangwa dutagujya gutumeza muri turari ngani tumaze tunyagirwa mu gihuru natwe n'umutugena mu ducumbekire muri gereza ngo yanga abagore ngo nimuguma aho ngaho ngo turajyana abagabo batwara abagabo muzava muri aya matongo tuzaguma tuzaza rase turajyana turajya he ntahandi turi kujya tuzajyama ntahandi dufite aho kuba ameza umunani banyiruzi bafatiriye ibintu banyiruzi baraturwaje nta kuba bafite inkweto mu ntoki izindi baba bazica baro bankuru bana bantu bankuru abantu bitahaza abapolisi na gitifu murenge ubizi inkweto zaciwe na gitifu murenge n'abapolisi arazica barakuba bakura baracagagura dore ngizi dore naha ngaho dore hano aho bantu dore amaraso yipfunditse ku rutoki nawe urakoze cyane hariya ku karere bari badutumyeho ngo tuze batubwire ukuntu bagiye kuduha ubukode tugezeyo baraduhishe mu cyumba bya ngo twarakubwiye baradukingirana abayobozi bose barinda batahaturaho ikibazo dufite izi saha twabatubwiye kwa gatanu tujye kuri gitifu umurenge tugezeyo tumuhamagaye ngo izina muntu namwihamagariye arambwira ngo ibyo tumubwira ni ibiki nta kintu twavuganye bakitubwira ngo iki kintu twakoze twahise tububabwa ati se kuriya mutwirukanye ku mitungo yacu turabariza hehe noneho mwari mwadufite ngo tuze dufate ubukode tugeze aha abaturage bavuga ati nta hantu dufite aho kuba reka tujye mu byacu nibura ture ko twabona aho turyamisha abana bahamagaje imodoka akayabo n'akayabo baratwiruka nkaye dore umugabo mukubite hariya bamugize intere ndirukanse se ibyo abaturage banzi bavuze ati turakubwira uzi kwa hohotewe baramfata banshyira mu nzu barankinga umva urebye ibintu biba barakubiswa kukara ababyeyi barabakubisa bapfura imisatsi wagira ngo turi niba sinzi ikintu twakoreye leta ubu turi kuzira iki ku mitungo yacu koko mwadutabarije twatubwiye ati nta kintu tubahaye nibabona tubagarutse imbere n'ubu ngubu mu kanya dore ndasaba ngo bandebe baravuze ngo banshake icyo gitifu umurenge arabivuze ningira icyo mbafite abana batatu bazakurikirana gitifu bankurikiranira abana bagire umuntu bamenya kuko sinzi ukuntu umuntu azazira ibye ntibatwishyuye ngo iki cyangombwa ngo ijya n'agaciro nasoraga ndatuye ni gute batubwira ngo aha hantu nta kintu tubona meya yivugiye mu gitondo kuri televiziyo mwatanze ejo bundi ngo abaturage twahawe ubukode mutabeshye koko waba wahawe ubukode ukagaruka gukora iki ubu turi mburamukoro ku buryo tuza kwigumbura hano dufite icyo baduhaye ibi bibaye mu gihe minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yari yatangaje ko buri munyarwanda wese akwiriye guhabwa uburenganzira ndetse no kubaho neza gasaba ikeye ku banyarwanda bose ku bayituye bose ntawe usigaye inyuma imirenge yose tugari twose imidugudu yose yose iracya tujye mu miturire isobanutse duture heza kandi dukorane n'inzego zose kuko abanyarwanda bafite uruhare mu bibakorerwa kandi nabo bafite icyifuzo cyo kugira ngo bature heza babe heza kandi batunganirwe mu mujyi wabo ubwo twakoraga iyi nkuru ntitwahwemye gushyirwaho igitutu n'inzego z'abanyerondo aho badusabaga ko ngo tutakagombye kuvugana n'aba baturage bari basashe muri aya matongo y'aho bahoze batuye ari no ko bafataga amafoto bohereza aho tutabashije kumenya turacyagerageza kuvugana n'ubuyobozi bw'umujyi wa kigali kugira ngo butubwire icyo bwaba bugiye gufasha abantu baturage bahisemo gusemberera mu matongo y'aho bahoze bafite amazu dore ko yaba abana abagore bose barimo kurira yo kwarika mu gihe abagabo babo bamwe bambitswe amapingu ngo bakajya gufungirwa aho batabashije kumenya BTN TV mu murenge wa Remera mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali mu matongo ya Kangondo ya kabiri ndindahiro Valence Papi.